Nabaye iki se? Warambaye iki bukana bwanjye? Aba hano se bari? Aba hano turi, hari abandi se wari witeze abataraba? Iwanyu mumeze ute? Iwacu tumeze neza, wowe se mumeze neza? Mumeze gutya, nta kundi. None se ubundi ko bisa nkaho hari ahantu naringiye utaje, ubundi waje utambwiye, Waje utambwiye rwose. None se wongera kugenda ari uko nje? Se ujya nari mfite gahunda yo kugenda n'ubundi. Oya. Ahubwo buretse nk'akanya, Njyewe nyine mama yahise ampangira yuko ngomba kugenda kureba kwa wa muryango, ngomba guhita ngendera byihuse. Ahubwo wowe ndasa nk'udahari neza urebye. Ariko mani. Oya, ndasa nk'udahari. Ahubwo mbwire ba bandi b'iwanyu, babwire yuko bazaza kubasura ku bunane, dore ko Pasika yenda kwegereza. Twagira ngo waranyanze. Oya, ubundi ntabwo ari ukwanga, ariko hari ukuntu papa bino bintu abitubuza. Ibintu papa arabitubuza rwose. Ka nyine kajye kwenda ikidomora. Yego mana, se wajya ugabanya. Oya, ngiye kwenda ikidomora cyo gushyikira ariya shiga. Ngiye kwenda ikidomora wa muntu. Bambwiye ngo ngende n'ikidomora cyo gushyikira ariya shiga, bivuze ngo rero ndasa nk'uri kugenda. None se ugiye kwenda ikidomora ngo bigende bite? None se urabona ndajya kuvuma bigenze ute? Sinakubwiye wowe, umbwira ab'iwanyu ko kuri Pasika tuza kubasura, byenda kwegera ku bunani, hari ibindi? Abiwacu se, abiwacu bakunumyeho? Hmm? Nyine wowe mama wawe n'ikidomora cyo gushyigikira ariya shiga, yambwiye ati mbwira nze kukubwira. Jya ugabanya. Oya, wowe se wagabanyije uvuze utankozo, ntabwo bihagije. Ese kugukoraho ni icyaha? Nsabira uburenganzira wumve ko nabyumva. Ahubwo ndabizi muri iyi minsi musigaye mufite ibyo. Kazane kiriya kidomora, kazane ikidomora. Ese ikidomora? Se noneho ni ibiki bibaye? Chérie, ninde? Sigaye waraciye inyuma. Wapi, wapi. Ahubwo se waje ryari, chérie? Naje kare. Nasi we nuwa hehe? Ubwo se mugore wawe? Kabiri kangahe se umubona ku mugabo wanjye? Umugabo wawe yarasezeranye se? Ego, ko twambikanye n'impeta. Wazamuziritse? Hoya, ntabwo namuzirira. Chérie, mbwira. Hoya, ntabwo ari uwawe. Yizuye uyu mukobwa ameze ute? Kano kanya uyu niwe chérie wanjye, uyu niwe chérie wanjye kano kanya. Wowe simbizi ibyawe, ubwo nyine urareba ukuntu bigenda. Chérie, uyu ni rero nawe usigaye uhitanye nawe. Wisa namuzi kitabo, ntacyo uzi. Njye nakubwiye ati umva, dore chérie wanjye nguyu. Ahubwo se wowe Ah, ah. ninde? Ariko se usigaye waranaciye inyuma. Nkuce inyuma se? Waciye Ugenda inyuma, reka waciye uzagira inyuma. umbaze igitungo hakurya, ntacyo nzi di, irakureba. Uyu chérie ni ibipira. Ndekera umugore umva bahanganye. Uyu chérie wawe ni ibipira. Wisa nawe muraziranye, muraziranye. Muraziranye, uyu niwe chérie Uyu ni wawe. chérie wanjye. Nawe ni uko burya umeze. Uyu ni chérie wanjye. Mbe ndareba. Chérie, reka twigendere, n'ubundi ntacamburanye. Uragiye? Reka Muko bino bihone. uragiye, genda. Tugende. Genda n'abava kwa. Twigende. Nawe Dusigarane. urambabariye, nanjye ndazashaka uwanjye. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu. Ese mana yanjye koko. Uri gusenga, wabaye iki se ko ndawarakaye? Twarakaye wowe, umukobwa mubi, yarakaye umukobwa mubi kandi nakubwiye ujya useka se, ujya useka wa gakobwa keza. Ni amahoro, ariko bimeze neza. Wabuze uburyo gukundana n'umusigati nose, wabuze ushaka amazi yo ku musoko uzana nayikondo. Ndumva nta kintu nshaka. Njyewe ndagukunda cyane, ahubwo nyine kandi njyewe ndagukunda cyane. Ahubwo nta mugabo ufite? Niba waba ufite twaca inyuma tugahebuka imbere, tugahita tujya Rusizi tukaza musheri. Urankunda? Cyane. Nagiye kuvomamura n'agafi mu mazi, ndakabwira ngo ndagukunda, uzamukunda. Ni ukuri ndagukunda. Are you sure? Ni ukuri ndagukunda cyane. Ariko wibagiwe ko uri umukozi. Azi ko ndi umukozi, bivuze ko nagukunda. Urabona ufite umutima w'agakwavu. Ubwo se wahiriye inka? Inka nazahiriye na za ngurube nazahiriye. Wajya umenya ko uri umukozi. Siko bakwanze, wajya umenya ko ushaje, imyaka 40 ni myinshi. Ko wagira ngo hano waje gukina. Wibagiwe ko waje gukina. Ese ntabwo nkora? Genda ahubwo mbimane. Genda ujye kugira. Nazahiriye. Hanyuma se mu gikoni byatunganye? Mu gikoni ntabwo mbi. Ihute genda. Ibikozi by'iki gihe nabyo.